Uwo ni umwijogonyoro muba muhazi. Tanga ikintu cy'ikigabo, hari n'ibindi. Bagasoma ihugu. Umuhanzi naramukundaga sha, bajya bavuga ngo turitiranwa rwose. Yego ye. Bamwita Kingi Stone. God have mercy upon us. Agaswigiringi. Aho wayahigiye ntibari babona umaze gutumba umutwe. Urire wihanagure. Ariko buriya nta kintu mubonamo mwe. My lord, I wonder. Eh? I wonder. Aha data emi. We. Mwarasaze. Ndiyahura, ndiyahura, baguha akagozi. Ubasha uri mu biki? Ese wakoze akazi kawe ko ndeba hano kureba muzi? Eh. Noneho ubonye ibintu ndimo ndirabasaka akajya ku cyatsi Kasuka arimo kurwana cya gikura. N'umwana w'igitambambuga yareba. Ariko Kasuka aba mu Rwanda, aba hehe? Maye nka kibaye ikigoryi noneho wa. Yego gahene. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Uko byagera kose kuri bwa kibuga. Le monde part en couille. Non. C'est-à-dire, j'ai du mal à imaginer ce genre de ces trucs-là. Agaswigiringi. J'ai même pas fini avec les filles. C'est les garçons qui maintenant qui. Ah. Manyoko n'ibisera. Umeze ute se mu buzima busanzwe? God have mercy upon us. Mwarinda narindi hano mu Nyabugogo. Nimagenda kuvugisha nabi. Mu tuntu nagiyemo ariko ndimo ndashaka. Rero nguya nguwita abagore benshi bakunze kwita Inosa cyangwa Inose Nyarwaya, nguyu yakataje n'akasamutwe yasaze. Nguyu na kamera n'ishakoshi ngo agiye mu rukiko kuburana ibyacanoye. Awe baramubaje. Ngo atwaye n'ibizibiti na buri kimwe cyose yagiye akoresha kuri Yago TV Show. Urire wihanagure. Ngo agaragaze ibimenyetso na buri kamwe ku kandi. Agaswigiringi. Uko ibintu byagiye bigenda n'uburyo umushimusi yayishimuse akayishyira mu maboko ye. Yarakaye ntiyumva ivumbi. Manyoko n'ibisera. Amaye nka data turashize none. Abantu banini mujya musonza se, reba ukuntu ungana walayi ye. Sha nuko uri umwana nyine. Ikibindi se urakizi? God have mercy upon us. Usunigije mu kigage cy'ikibyimbye. Ese ubwo ngaho ushatse kuvuga? Zabwo no kubona mfite inda nini imbere nta kintu kirimo byashizemo, ndumva nshobora. Yego ye. Uretse ubwo abantu batoya babigenza batari urimo batatu, abantu bato babigenza batatu. Abantu bato nyine kuko bateye neza nyine bo ntabwo bakwiye kubibona nyine. Abagiriye impuhwe akaba hari igihe nta muntu wagiriye impuhwe kubera ko abona inda ikibyimbye. Data. Izina cyari mushya muri Amerika, Kigali ni akanyanga zihaba, nanjye mu Burusiya rero na ruguru. Uburusiya nagiye nsanga indege barazitoragura. Mva mwamihirimbiri, simwambwira ngo muri Amerika nta myumbati ibayo. Iyi ni imiti mvuye guhama mabyina. Muri Amerika rero ni ugasanga biriya byana nk'iki ngiki, ubundi kiba cyaguhamye. Mukure ibyo byana byanyu mu nzira tubahe banyu. Ariko gitare cy'amahanga. Kanyoko besera gicucu uri ikigoryi. Ebana, nari nkubwire reka mbihagarike. Ebana, shyiramo ibiraka mbanze nyari turavugana. Basi reka mbanze ndangize kuko ufashe umuntu anyara ntabwo nyara neza shyiramo ibiyaga. Aujourd'hui aussi, c'est un autre. Winkurura nyine. Nari ko ntakwirukanka. Urabizi ndi teragiteri w'iki. Umuntu ubona umfashe kuri cyarabwangu. Kutagiye kunyara ku mashuri. God Ni have ukuvuga mercy ngo upon ntabwo us. ugenda iteragiteri bino ku bigo bya hano ugenda iteragiteri generali. Ugenda ipeteje. Nyara. Shyiramo imiyaga ariko. Oya nyara. Basi tonde mfunga. Funga funga. Ariko wifata. Wasoje. Reka ntabwo nakwiruka nta teragiteri wiruka. Wasoje. Nasoje. Tugende. Hehese. Tugende nkwereke. None hehese. Ngwino tugende. Reka twumvikane basi. Nta kintu waza. Ngwino Oya, umva ariko. tugende, ngwino tugende. Umva ariko. Ihute Shyiramo imiyaga ariko. Umva ariko nari nkubwe meze nabi. Umva nyine mva Jesus. Jesus. Ariko se wa mugabo, ubundi bimeze bite ko buri gihe uhora wicaye hano? Nta byo gukora ugira? Niko se wowe mbwira. Bite? Nta byo gukora ugira? Guhera ku wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu, ku wa kane, ku wa gatanu, usanga wicaye hano. Ubundi bimeze bite? Muri iyi minsi ntabyo wumvise ko ndabiteganya kwakira. Mbese ubundi watashye iwanyu mu ntara ko hera, ubundi urakora iki na? Ajya guhinga se? Genda uhinge sha, wagabanya no ku mubiri kuko nari hatari. Sha baravuga ngo ariya ka Kigali apfamo twareba Nyabugogo. Nzaguma muri uyu murwa ntaho nzajya. My lord. Cyane niyo mpamvu ubona abanyabugeni bagarutse. Umutwe? Ariya ka Kigali apfa umutwe ureba Nyabugogo. I wonder. Uwo mugani ni mushyashya, uwo ni mushya. Ntabwo ari mushya. Apfa umutwe ureba Nyabugogo. Cyane niyo mpamvu ubona n'abandi bagenda bakagaruka nyine. Agaswigirengire. Nanjye rero nzawugomamo paka nzaba nk'imbabura. Ndumiwe, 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 Urakoze rero. ndumiwe niko wavuze.